Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ni ku munsi wo ku cyumweru hari wo munsi nanone turi kumwe tugiye kuba tubageza waya makuru ese wamaze kuduha iyo subscribe cyangwa uracyari mu mandazi ntabwo uraba kuduha iyo subscribe gira vuba vuba uyiduhe noneho ubundi nakande no kunzogera aho ngaho noneho uje ubu wa mbere mu gukurikirana amakuru yacu gatanu kuri gatanu niba umaze kubikora ni byiza cyane jyewe ngiye kukwihutisha nkujyane mu makuru atari ivumbi nikuriye mu nda y'isi noneho ubundi nze nyabagezeho inama yateranye muri Kyiv nyuma yo guterana no kuvuga ngo no kwinegura no kureba ibikijya imbere hano ni perezida Zelensky ndetse na ministre w'ingabo ndetse n'uyoboye ingabo ziri ku Rwanda na muri ibi bice byose ntabwo ari we gusa ndetse n'umuyobozi mukuru wa polisi ndetse na ministre w'umutekano abo bose bari bari mu nama yabereye hano muri Kyiv n'ukugira ngo barebere hamwe ibintu bikenewe noneho ubundi banarebe nabo bisuzume nk'abantu bareba aho biri gupfira mu rugamba barimo ndetse no kureba nibyo bakeneye kugira ngo barebe ko bakongera bakataka amahanga akaba hari ibyo yabafasha Perezida Zelensky mbere ya byose yagiye ashimira cyane ingabo za Ukraine ziri ruguru mu burasirazuba zirimo zirarwana yabashimiye yivuye inyuma aravuga ati muri abantu babagabo cyane kandi n'ukuri ibyo mukora byose n'ukuri turabibashimira mutagira ngo kwitanga mukajyariya mukajya kurwana mugatega uduhanga twanyu bakaturasa ntabwo ari ibintu byoroshye cyane byashobora bitakorwa ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo byakorwa na buri muntu wese rero niyo mpamvu ngiye gufata umwanya mbashimire mwese ku nzego zo buri rwego rwose rureba rwagerageje kugira umusanzu rushobora gutanga muri iyi ntambara ati ndabashimira cyane ubwitange mukora ariko nyuma ibyo bakomeje bavuga nibyo ngiye kuza nkugarukiraho noneho mbikubwire neza noneho ubanze wumve ibibazo byose bagiye bagaragaza biri muri iyi ntambara ya Ukraine reka tubanze duhere muri Congo tubahe ikaze ndetse no mu bashinga ntahe inshuti zacu z'Abarundi namwe rwose tubahaye ikaze muze twibanire narababwiye nti dukurikiranwa n'Abarundi benshi cyane kuruta Abanyarwanda ibi ni ibintu namaze kugenzura ni nayo mpamvu nanjye mbemera cyane nkavuga nti muri abatara mu banjye rero aho muri hose muherereye mushaka kuba muherereye mu mahanga ya kure ariko mudukurikirana gatanu kuri gatanu ikaze abari muri Madagascar harimo Jojo ndetse hakabamo Claude hakabamo Sylvie mwese tubahaye ikaze nawe ushobora kuba uri muri Mozambique cyangwa suka buri Zambia ari huru dukurikirana tuguhaye ikaze nanone ngwino twibanire muri aya makuru atari ivumbi noneho ubundi turusheho kugenda neza dukurikira tubana gatanu kuri gatanu niba uri mu Bubiligi cyangwa ukaba uri mu Bufaransa nawe ubasha kudukurikirana gatanu kuri gatanu tuguhaye ikaze tubane muri aya makuru reka twiruke muri Kyiv tubanze turebe iyi nama ibyari biyirimo ndetse n'ibibazo byagiye bigarukwaho cyane dore ko umugaba mukuru w'ingabo za Ukraine ari nawe uyobora rwose izi ngabo ziri kurwana muri ibi bice ibyo yagiye avuga ariko mbere ya byose Perezida Zelensky niwe wari ufite ijambo agenda ashimira aba bantu bose bagiye bafatikanya nawe arangije ashimira n'abenegihugu bose bagaragaza ko bashyigikiye kurwana kwa Ukraine ndetse n'Uburusiya kugira ngo birukane Abarusiya ku butaka bwabo iyo urebye aba bantu ba Ukraine yabasubiyeho n'abaturage aravuga ati mu by'ukuri abaturage ba Ukraine n'abantu udashobora kumenya ukwihangana kwabo ukuntu kumeze aravuga ati aba baturage tuyoboye mbega tubereye ba ambasaderi n'abantu udashobora kumenya ukuntu bameze n'abantu bakunda ubuyobozi bwabo n'abantu mbega ubona badashobora guhuhwa n'imiyaga uyu ni Zelensky ati barabinyeretse barabitweretse twese muri iyi ntambara aho rwose ubona n'abaturage bishoboye bashobora gufata nk'urugero bagatanga umusanzu bakavuga bati nimureke dutange
umusanzu bakikoramo akazi noneho bakavuga bati mureke dutere inkunga ya abasirikare dutere inkunga ubuyobozi kugira ngo bakomeze barwane birukane umurusiya ku butaka bwacu twarabibonye ku baturage bamwe bishoboye bagiye babikora ati bingibi urumva umuntu nk'uyu nguyu wamushimira gute urumva wamuhiki uretse kumushimira gusa umuntu nk'uyu ubugomba rwose kumushimira wivuye nyuma nkuko ndimo ndabikubwira niko inama yagiye nyuma yuko Perezida Zelensky yaramaze kugenda ashimira abo bantu bose ndetse adaciye ku ruhande buri rwego rwose yagiye arushimira ku rwabo nyuma yaje kubaha ijambo ariko mbere na mbere ariha umugaba mukuru w'ingabo ndetse abari ubanza kuvuga kuko urebye niwe wagufite amakuru menshi yuko ashobora kugira icyo yatangariza abari baraho ngaho yatangiye avuga ati ikintu cya mbere jyewe nifuza kugira ngo maze mbabwire mu by'ukuri ndashaka kubizeza yuko turamutse dufite imbunda zishobora kurasa nka kure yaho iza barusiya zishobora kurasa byadufasha cyane ikindi cya kabiri nta nubwo iyi ntambara yashobora kuba nta nubwo yashobora kumara amezi tukiyirimo atariko kandi kubera ko abarusiya barasira mu birometero bya kure bakaza bakarasa nko mu mijyi ugasanga baciye kime abaturage cyangwa se n'abandi bantu bari ku rugamba ukumva turi kurwana mu burasirazuba ukajya kumva barashe muri Kyiv kenshi cyane bikunda guca intege ingabo zacu ziri ku rugamba ariko kandi jyewe icyo nshaka kugira ngo mbasobanurire kandi banadufashe amahanga nk'uko akomeza dufasha naduha imbunda uyu nguyu wavugaga ibi narabibabwiye kare uyu nguyu ejo bundi nabahaye inkuru ye bamwita nk'uno murazi yitwa Valeri Zulazerine uyu nguyu Valeri niwe mugaba mukuru w'ingabo za Ukraine kandi ni nawe rwose wanifatiye muyobora izi ngabo ziri kurwana hangaha no mu rwanyi mutazamureba gutyo mu mukinishe ni umugabo ufite narabibonye mu kurwana aravuga ati jyewe icyo nifuza ndetse tunasaba nibaduhe imbunda nibamara kuduha imbunda zishobora kuba zahangana n'izingizi z'abarusiya zirasa kure noneho ubundi mubaturekera ati kuko uyo turebye tubona bo bafite imbunda zishobora kurasa mu milometero 1000 izacu zirasa muri 800 cyangwa 700 noneho urumva baba turusha imbunda zirasa kure cyane ati bingibindi kubabwira niba biramuka babidukoreye bizadufasha ati gusa icyo twebwe twiyaminiyaho ni kimwe mu kurwana kuri front yo ku butaka uyu ni Valeri wabivugaga generali umugaba mukuru w'ingabo ati icyo twiyaminiyaho ni ukumenya kurwana mu ku butaka ati biturabishoboye cyane kuko n'imbunda zidufasha kurwanya dufasha kurwana ku butaka turazifite gusa ikintu kijya gikunda kutubangamiramo ni igihe twazikoresheje noneho ugasanga nk'amakompora cyangwa ibisasu dukoresha bya mizayiro bikatugabanukaho cyangwa bigashira noneho kubona ibindi kuva kutugeraho vuba bikaba igihe mbega kutugeraho iyo bishize kubona ibindi bikatugereraho ku gihe usanga aricyo cyabaye ikibazo ariko kandi bibaye bitugereraho ku gihe byanze bikunze niho hahandi ubona mwumva ngo mu burasirazuba twafashe uyu mujyi mu bure muri Donetsk twafashe uyu mujyi muri Kherson twafashe uyu mujyi icyo gihe ibikoresho biba bihari bikuri rapide ati rero icyo twasaba leta ndetse n'abaterankunga bacu nuko bagerageza kureba bakaduha imbunda zishobora kuba zarasa kure baramutse baziduhaye izirasa kure aho twaba tuzi ko byanze bikunze mu Rusiya dushobora guhangana nawe ndetse nanone akimara kuvuga nibwo ministre w'ingabo nawe yahise avuga nawe uyu yitwa Alexei nawe yavuyeyo aravuga ati twari zisabye ndetse dushaka kugira ngo baduhe imbunda zishobora kuba zarasa kure byibuze bitutarinze gutuma drone kuba zajya muri Crimea kuko twamaze kumenya ko za Iran bohereje zose icicaro cyazaho kiri muri Crimea turahazi urebye gusa turi kubura gusa imbunda zishobora kuzisandariza muri stock zirimo ata makuru turayafite ati rero
turamutse tubonye izo munda tuba dushobora gukora umuti neza ibyo dushaka gukora bikihuta cyane kandi bikaba byagerwaho ngayo nguko murumva bamwe ibyo bagiye bavuga ndetse abare bafite ibyo bafite aho bahuriye n'iyi ntambara iri kubera mu burasirazuba nibo bagiye bafata ijambo bagira ibyo bagenda basobanurira perezida Zelensky kugeza nubwo bavuze yuko rwose mu mbunda zagiye zemerwa ziramutse zigeze bemeye kuzitanga zikagera muri Ukraine mugaba mukuru w'ingabo yijeje Zelensky ndetse yizeza n'abandi bose bari baraho ngaho arababwira ati jyewe nimbona izo mbunda ndiho mbasaba ndababwiza ukuri ko Uburusiya nta mezi abiri ashobora kuzarangira ajye nkirwana nabo ati bi ndabibabwiye byanze bikunze nzaba intambara nayivuyemo kandi nanabirukanye atari ko kubera kutabona ibyo dushaka iyi ntambara izafata imyaka turimo duhondana ejo tubirukana muri uyu mugi ejo bawugarukamo ejo bundi tubirukanamo gutyo atari ko kandi kugira ngo tubirukanemo neza nuko twabona izo mbunda twamara kubirukana muri ibyo bice noneho tukazishinga muri iyo hafi n'imbibi zabo tukabasha kuba neza tubiteguye yarenga umutaru tuyirasirenga umutaru tuyirasa ngayo nguko niyo nama abari barimo na perezida Zelensky n'abayobozi b'ingabo ndetse n'abandi b'umutekano bagerageza kuvuga ibibazo bakeneye perezida Zelensky ababwira yuko agiye gukora ibishoboka byose akongera agasakuriza amahanga kuba hari ikintu bakongera bakamufasha kuri izo mbunda zikenewe uwiteka aguhe umugisha wewe twabanye muri aya makuru kemera kudutega amatwi ndetse tukajyana gatanu kuri gatanu.